Situation I go use I tell am hello. Finally I find way to talk to the girl and she no follow. Who you can them from someone? Well, you know what come. Unabibashije. Oya, uretse gato ko tuvuge. Tugende. Hese ko ushoboye noneho ngo utawe. Izina rya Muwa Muhammad. Mama bebe, mama bebe, mama bebe, mama bebe, baba we, abasi iwacu pe. Joyeuse mon bébé, uri mwiza ma chérie. Nanjye ndabizi mama we. Uri no muri genge muri Rocky bakurikiranyije na ba Rocky. Baroki babicazanye nanjye. Uramubwira ngo iki? Uramubwira ngo iki ahubwo? Si we mupfumu mukuru se? Mubereze urukweto rwanjye kaburimbo. Ese ko warakaye cyane ubona uko naryamanye na mushiki w'umugabo wawe? Aha, ndavuga ngo yari yaraguca kandi nanjye amurongora. Karongora ivubanye na imbwa we. Umva wowe. Ntabwo nywa inzoga. Yego, ntabwo nywa inzoga. Ntabwo nywa inzoga, izi zose zinyweye. Shabu, nanjye simbizi, banza ari amahembe yazinyweye. Aho ziba nabyumvishe. Ahubwo nagusigiyemo hano kano kamwe, ariko njye Uranywa inzoga ukansigiramo imwe, ari urazishyura. Nywa fanta bu, ntabwo ugiye nywa inzoga, ni ukuri kw'Imana. Uranywa inzoga ukansigiramo imwe yonyine. Nywa fanta. Ubu si wansigira amagi. None se chérie, nako wimye. Ukanywa basi, ukanywa se, ukanywa se. Mama bebe, mama bebe, mama bebe, mama bebe, baba we, abasi iwacu pe. Oya, izina rya Yesu. Cyagiye ubwa mbere usa naguhobeye, numva agapipi kanjye kahise kabyibuha, ntago naguhobeye. Agapipi kahise kabyibuha, ntago naguhobeye. Iwe mu izina rya Yesu arashaka kumubera amashanyarazi akahita. Ntabwo byongera ubikupe. Bye. Ngande kure. Ndamusuhuza. Bavandimwe, ngaho nimube mutembera, mube mwikaraga mu yandi macano mureba ibyo ari byo. Icyakora mwibuke subscribe na share, mubibwire abatari barabimenye. Mujyana amahoro.